Ko ninjiriye ikiyede, nyuma mpitamo gukatira izo ndege, abahungu banyuma amatenge ikiyamana no kuzagafata utamufege. Izi ngurube zari? Izi ngurube zari? Iki? Izi ngurube zari? Uti? Izi ngurube, ariko utangiye kunsumba, niyo mpamvu utangiye kujya unsuzugura. Wibagiye ko ndiswa. Uriwe. None se izi ngurube zari? Ingurube? Ariko njye ndagaburira ingurube, nanjye ubwanjye ntariye. Njye ndaba ntariye ngaburira ingurube? Abasaza b'iyi minsi mwigezemo. Ewe. Tinyuke. Mba madamu, ngwino hano. Banguka. Wiri ute? Amakuru? Siko madamu, uriya mwana wamureze ute? Habe no gutera utwatsi mu ngurube koko? Ngo nawe ndebera hano mu kiraro, umbwire niba izi ngurube hari ikintu kirimo. Ariko izi ngurube mu gitondo twazigaburiye. Ariko ubundi madamu, ubundi wowe nagushatse nahumye, nagushatse nasinze, ubundi wowe Urandambiwe se? Ndakurambiye, mubwize ukuri. Reka nze Evamana azansure, ahubwo wowe turagufatira umwanzuro, tugukorera inama. Ariko ibintu Evamana yambwiye nibyo, burya mu bagabo. Abo bagabo ari abo wansanzemo? Oya. Abo bagabo ari abo wansanzemo? Reka nze, ndaje, wowe ndaje. Abo kwa Rupasi, kwa Rupasi imeze bite? Muri aho. Ah, ni wowe, ariko ntabwo nemerwa gusanga no wenyine. Yego, iminsi myinshi. Ariko mwana, uyu mwene wacu akugaburiraga ibiki? Ntamenya utajyaga ibijumba n'imyumbati gusa. Eh? Ah, akabiri gatoshye nubura gutera peta abantu, ariko uhorana umva ubwuzu mwa ndakureba nkakugira imwe nkumva, ariko ndakureba nkumva nkufitiye impuhwe. Yirengagiza ko nubatse. Uzi kubaka kwawe ni ibintu nk'ibyo, reka ngo biryoha bisangiwe, niko umunyarwanda yavuze, ntabwo biza. Bisangiwe ntabwo ari byose. None ibitaryoha bisangiwe ni ibihe? Wasangira n'umuntu. Nyegera ubwo mu gituza nkongore. Oya. Oya zarwa, ako wagiye ureka. Yirengagiza ko ahari. Kera ntibyari iby'umuryango, kera ntibyabaga iby'umuryango se? Oya, nta kintu byose aba ari. Ariko iby'ubu mwagaje ingeso yo kuzajya mwima. Ngo mwarugize agatobero hano. Iby'ubu mwagaje ingeso. Mukomere. Oye, komera, komera nyakubahwa Ruvanzi, urakomeye? Muraho. Iminsi myinshi. Ndaje nsanga umudamu wawe nawe ari hano, twe turimo gutebya, twe turimo kuganira, muga rega Rubazi twarakuranye buriya. Ibi bisajya bimenya. Rubazi twarakuranye, umugabo wawe buriya turaziranye cyane igihe kinini. Iyi, buriya twagiye za Kutsu, za hehe hose twarahageranye. Dore ko kumbwira amakuru yo muri Kongo, ntabwo ariko muri Kongo. Amakuru yo muri Kongo ntacyo nakubwira, gusa nagutumayo. Wantumayo? Nagutumayo ukazigirayo. Ariko rero nabiciye mu ijambo. Reka da, amazi ndabona ataraye. Ariko abonye ubworozi bwanjye maze kugira Usigaye woroye ingurube. Maze kugira iterambere. Ingurube se ko mbona nazo zoroye neza? Ah, nta kibazo da. Ariko se mwamenya hari ahantu mukuraho ikigega cy'amafaranga? Oya, nabagiye nguza gusa ku dufaranga kugira ngo niteze imbere. Ahantu mukuraga ikigega cy'amafaranga. Ariko rero uyu mugore ngiye kumukuregera. Umugore wawe? Nubwo ari wamundangiye. Se mwa, ibyo bintu ntabwo bikibaho kuri iyi Afite generation. umwana hariya noneho. Umwana si mwamubyaranye se? Twaramubyaranye. Oya, nsubiza, umwana si wowe nawe? Twaramubyaranye, ariko amurera Ubwo nabi. rero ubwo urimo uravuga ngo inyana ni iya mweru cyangwa ni iya nyina? Inyana ni iya nyina. Ni iya nyina. Ni iya nyina pe. Kuko uyu mukobwa iyo murebeye hanze mbona nta kibazo pe. Umugore wawe, reka nkubwire rero, buriya twarasuzumaga tukareba abagabo bajya, twararebaga, twararambagizaga cyane bikomeye. Naragusuzumiye, ndakurebera kwa nuza. Wagize ute? Hariya. Oya, nuku verifiya bya bindi bya kinyarwanda, nta bindi birenze pe. Waverifiye Ariko ibiki? oya, hari igihe nasangiraga na se. Se murazi. Ize turaziranye, ni ibyo ngibyo nkora hano sa nawe. Reka nawe wabaye imfura, wabaye imfura pe. Nubwo atangiye gushinza amakosa nga umwana, ariko umwana mwese Umva muramufata. Rero umugore naza undi. Ubwo ugiye gutera imbere muri byose, unahindura n'abagore. Njyewe système nafashe, ngiye kuzana abagore babiri. Babiri. Uyu niyo mpamvu ansuzugura. Yego sha. Ngiye kuzana abagore babiri, ariko nzaza aho tubiganire neza. None kugira ngo mwese bibe uburinganire, cyangwa genda, ubwo birasaba ko nawe azashaka Mata, jya mu abagabo gikoni babiri. ukumva ibintu Nawe by'abagabo azashaka ariko abagabo babiri. by'umugore. Mumpanire, ni wo mushobora. Nyine mubwira se. Umva madamu. Ni ahantu udahari, genda umurebe. Kugira ngo saba. Ntabwo ni ahantu udahari. Umuntu niba waramuzanye akunanira gutya, wowe nawe wazanye undi muntu. Uyu hano ni hano. Urananiranye. Twari twari. Mujyane. Mujyane. Tugende n'ubundi rega dusanzwe turi inshuti, tugende tuganira, tugende umerekeze ugeze. Vayo ariko, vayo ariko, ufite ikibazo ki kari iwanjye, kandi akaba ari nanjye wakurangiyeyo? Ikibazo ufite ni iki? Hano ni iwanjye kandi nanjye wakurangiye, urumva? None nawe ushaka kunsenyera? Ntabwo ugusenyera, nicyo bita dépannage. Dépannage ntabwo wigeze uyumva na rimwe? Ntabwo wigeze ibyo niba arimo kugutera amahane kuriya, nta kindi igikurikiraho. Rero abagabo barahari, abagabo barahari, nta kibazo, nta mpamvu yo kuzajya wigora, abagabo barahari. Injira, injira. Ye, mukomere. Uwamuzanye hano se? None se hari ikibazo? Bakuzanye hano. Oya, nta kibazo. Ayi, buriya rero. Nawe nushaka winjire. Mada, dutahe, dutahe, tuve hano, tugende. Mugende, mugende, genda. Inama ubwo yazaza. Nta nama zawe dukeneye. Oya, mugende. Nta nama tugira se? Y'iki se? Iyo nari mugiye ko yanze, mugende. Oya, mugende, mugende. Urambwira ngo ninjye kumugira inama, nyuma uraza, wazaga gukora iki? Mugende.